Yigirira umutima mwiza, ariko mbere yo kubizamo ntabwo ari byo yahozemo. Ni umuntu wari wiviriye mu zindi segiteri z'ubuzima zidafite aho zihuriye n'umuziki, ahubwo databuja aramubwira ati: "Wowe twari ino ngoma." Nk'umuntu brother. Twari ino ngoma. Download. Rero gusobanurira umuntu ngo, buriya gusobanurira umuntu ngo njyewe ndatekereza ibi, ndi umuhanzi, ngo uzi ahantu ngo ndimo kubona, aho hantu ntabwo aba ahabona pe. Uzi ikintu abona aba yabara. Sasa biso kuri umunyabusiness, ukavuga uti: "Rero uyu muntu ntabwo bizabyakora." Baravuga ati: "Morera good." Murera rero ni sawa. Urugendo rwa calls ruratangira, ndongera ndahamagara. Hajya n'abacikaga intege. Ntabwo nacikaga intege kuko nakubwiye ngo bari abantu Erega bari abavandimwe banjye. Akantu ko gukomeza kwinginga. Ndakazi. Hajyaga ko ijambo ka bisobanuye power. Burya hari abantu batekereza ngo guhamagara. Ngewe naba ngo ariko uyu muntu buri uretse abakire akajya kwikorana ashobora kuba yiyemera, ariyumva. Si ukwiyumva, ni uko utazi urugendo ruri inyuma yo gutangira, yo kwiyemeza gusohoka aho hantu uko byagenze. First of all, ndabibabwiye, bariya bari abantu bamba ku mutima, nabumvaga nk'umuryango, nk'uko navuga kwa Rubangura na Rusi iwacu mu rugo. Niko nabumvaga, kuko nabo niko bamfataga. Iyo nageraga na mama na papa babo turaziranye, ni abantu banyakiriye mu muryango, ndiyumva, ndikunda. Ariko ibyo bibazo bije nsanga icyo nshaka mu buzima bashobora kuba aribo atari bo bagifite, nubwo ari umuryango. Usanga umuryango ntabwo ari wo washakaga cyane. Ndavuga umuryango wawugira, ariko career ishobora kuba itaba successful kubera uwo muryango. So rero biza kugera aho kuri Morera ntabwo nari niteguye guca muri struggle nk'izo nari naciyemo kuri Sesa no kuri Mami. Ntabwo nari mbyiteguye pe. Numvaga nibidakunda ndi bushake igisubizo cyihuse kandi kinsohora aho hantu pe.